mu minsi ishize nibwo Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda yasabye abaturage bose kwambara udupfukamunwa baba bari mu rugo cyangwa basohotse nk'ingamba yiyongera ku zindi zari zisanzwe mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19, harimo gukaraba intoki, kwirinda kujya ahuriye abantu benshi ndetse n'izindi ngamba nyinshi zitandukanye. Kuri uyu wa kabiri, ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge RSB cyagiranye amahugurwa n'inganda zisaga 20 zatoranijwe gukora udupfukamunwa mu rwego rwo kurebera hamwe ubuziranenge bugomba kuba utwo dupfukamunwa dufite ndetse nibyo tugomba kuba twujuje mbere y'uko tujya ku isoko. Aba ba rwiyemezamirimo bagiriwe icyizere cyo gukora utudupfukamunwa, bavuga ko nubwo bigoranye ariko barimo baradukora, aho bashobora gukora uturenga 10,000 ku munsi nibura buri ruganda. Ku byerekeranye rero nuko dukora, birumvikana n'ibintu byihuse bije bisa nk'ibitunguranye, cyane ko inganda zidodo zari zimaze iminsi zifunze, ariko twagerageje gukora ibishoboka byose, ubu turakora ku buryo ku munsi nibura dushobora gusohora udupfukamunwa 10,000. Twege kuva aho twatangiriye birimo biragenda neza. Twagize amahirwe tubona source yahandukura material, kuko tuyivana muri Texirwa, kandi tuba tuzi twizeye ko kubera ko bakora fabric ko at least iba ifite ubuziranenge. So twe dukoresha material yitwa cotton woven. So material yacu at least for sure we know that imeze neza. Mukunzi Antoine yashinzwe ubugenzuzi bw'ubuziranenge mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge bw'ibiryo n'imiti RFDA, arasobanura ubwoko bw'udupfukamunwa n'akamaro katwo. Njye ntekereza kugira ngo wenda n'abantu bumve masks zigomba kujya ku isoko ibyo ziba zujuje, nuko twakongera wenda tugasobanurira abanyarwanda ubwoko bwa mask. Hari mask twavuze zikoreshwa kwa muganga cyangwa se baba bagiye ahantu hari umuntu bakeka ko yanduye, izo twita medical mask. Hakaba noneho n'izo twise barrier mask, zikoze mu myenda abantu bagomba kwambara bagiye ahantu hari abantu benshi cyangwa se banasohotse mu rugo bagiye guhaha, kubera ko ikifasha cya mbere ifasha ko niba umuntu akoze ahantu hari ubwandu adashobora kuba yakwikora ku munwa cyangwa ku mazuru akiyanduza, kuko murabizi ko inshuro umuntu akora ku munwa ari ku mazuru ntabwo abazi izarizo. Ikongera igafasha niba abantu bose ukiriya barrier mask cyangwa se mask ikoze mu mwenda, ifasha iyo uri ahantu ariko bose bayambaye, kuko kugira ngo mbe nirinze n'undi mugenzi wanjye yirinze, niho abo kwitsamura ya matembabuzi ntabe yabasha kugera kuri mugenzi wawe ku buryo bworoshye. Murenziremo, umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge RSB, yasobanuye ubuziranenge utudupfukamunwa tugomba kuba dufite, ndetse asobanura n'uko dushobora gukoreshwa inshuro irenze imwe. Icya mbere kagomba kuba kadacuyuka, icya kabiri kagomba kuba gafite ubushobozi bwo kudatuma microbe cyangwa se bacteria cyangwa se virus iyo ari yo yose ishobora kwinjira. Ni ukuvuga ngo mu buryo bwa standard hari uburyo bipimwa muri laboratwari bikamenyekana. Kucyo wari uvuze rero uburyo bwo kuba kakongera gukoreshwa, nibyo gashobora kongera gukoreshwa, ariko gakoreshwa nanone ari uko kashyizwe mu mazi ashyushye afite ubushyuhe bwa dogere nibura 60, kandi bigakorwa mu gihe cy'iminota 30 ukurikije amabwiriza y'ubuziranenge abivuga, kandi no kuri buri gapfukamunwa bizaba byanditseho ku buryo buri muturage ashobora kuba yakasukura ku buryo bugaragara kandi bwumvikana. Kugeza kuri ubu, inganda zisaga 20 zatoranijwe kuba zikora udupfukamunwa zimaze gukora udusaga 2,000,000 kugera kuri ubu. Turimo turapimirwa ubuziranenge n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge RSB kugira ngo dutangire gushyirwa ku isoko mu minsi ya vuba. Jean François Regis Ndayisenga, BTN i Kigali. Mu minsi mike ishize nibwo twabagejejeho inkuru y'umuhanda wahitwa ku Ntaragani mu murenge wa Kimisagara, aho ugabanira n'uwa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ni umuhanda w'amabuye kubera imvura yaguye yari wawungije cyane, ku buryo amabuye yari yawushizemo ndetse inzira zitari nyabagendwa, yemwe n'imodoka ntabwo zagendaga nk'uko aba baturage twanahageze babidutangarije. Kubera uyu muhanda rero ukuntu ukoze, yabashe kurenga ibi za rigore yuzura mu muhanda ndetse yinjira no mu ngo z'abaturage, ku buryo twabyutse dukora ubutabazi. Umuhanda wasibamya rwose,
imvura yaguye turabakoze cyandu bamwe bari hirya abandi turi hano twaciye ibirwa imbese nago turi bubishobora ubu turi hano turi batata abandi bari hirya ngo amazi ari guturuka hariya agakubita karenga ruhura kamanuka ngo ngo ibinyabiziga byacu biri mu rugo ka busunzu hari haguyemo igiti naho ngo ngo guhera saa 10 z'ijoro ntangira twa dufite nyuma y'iyo nkuru ubu noneho inzego z'ubuyobozi bw'akarere zakoze iyo bwabaga kuko icyo gihe umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge bwana Ngabo Nziza Emmy yari yadutangarije ko bagiye kuvugana n'izindi nzego z'umujyi wa Kigali ndetse na Minisiteri y'ibikorwa remezo kuko amazu yari yangiritse n'imihanda ari byinshi kugira ngo barebe aho bahera. Ubu noneho abaturage batuye muri kano gace bakoresha uyu muhanda barishimye cyane baravuga ko ubuvugizi bwakozwe bwabakoze ku mutima kuko ubu noneho uyu muhanda wongeye kuba nyabagendwa. Ubu turishimira Leta y'u Rwanda imodoka ziri kugenda zari zarahagaze izimanuka zarahagaze n'izizamuka zarahagaze none ubu ngubu mwadukore ubuvugizi umuhanda barawukoze butumwe turagenda neza nta kibazo. Ni twishimishije cyangwa ngaha kuko twabonye uyu muhanda bawukoze umeze neza abantu bakaba bari kugenda nta kibazo yakomeza gukera twe nta kibazo twaba dufite. Ibyo mwakoze icyiza twabonyeho ni uko umuhanda bahise bawihutisha kuwukora abantu bagakomeza kugenda nta kibazo. Nyuma yo gusura aba baturage ariko tureba uburyo none uyu muhanda wabaye nyabagendwa nuko iyi mvura ikomeje kugenda yangiza n'ibindi bikorwa remezo byinshi. Urugero ni umuhanda uri mu murenge wa Nyakabanda uzamutse hafi yaho bita Baoba ugana kurya nyuma Inyamirambo. Aha naho biragaragara ko umuhanda watangiye kwangirika ku buryo imihanda yinjira mu makaritsiye y'amabuye hamwe n'amwe yatangiye gushiramo bivuze ko iyi mvura ikomezanyije ubukana nk'ubu ibikorwa remezo byinshi byakomeza kugenda abyangirika. Celestin Abirusha Moko, BTN TV mu karere ka Nyarugenge.